Amafaranga y'irondo na bya bindi by'1000, ibintu byarahindutse. Ubu ngubu ni amafaranga 3000. Nawe nagira ngo vuba vuba unyishyure. Irondo? Irondo, bya bindi by'amafaranga 1000 byavuyeho. Ubu ni amafaranga 3000 yonyine utanga kugira ngo nkuvivure ko wishyuye amafaranga y'irondo. Uranyishyuza irondo mwe mutanandinda. Ejo bundi banyivye, ubu ngubu iryo rondo riri. Ariko se wowe ntiwakwicungira umutekano mu rugo rwawe kweli? Mbese iryo rondo twishyura ubwo ni iryiki? Irondo nyine muraryishyura neza. Abaturage bose hari ubwo bibwa. Kiye muvana butike aho ngaho, ahubwo gira vuba unyishyure ibintu tubirangize. Mwishyure utajya no kuneza polisi ugahambuye. Ngirira vuba, gira vuba ngende, ndimo ndihuta. Mugomba kungarurira ibintu byanjye banki. Oya, gira vuba, ibyo bintu tuzabikurikirana, tuzakoresha inama tubikurikirana. Kugezeho. Eh, nayabonye ntari. Ahubwo se wa muturanyi wawe ari? Simbizi, ndagaruka ahubwo kanigiye muri Umva se. gahunda. Umva ikindi nshaka kubwira kanya, saa 8 nagira ngo tuze guhura, hari inama nshaka gukoresha. Nareba Imana. Eh. Sawa. Aza none. Kamubaza, niba ubona umaze ukwezi kose utishyura irondo, wumva nta kibazo ufite wowe? Ikihe kibazo se ahubwo? Umva, nagira ngo nkubwire ngo iby'1000 byararangiye. Ubu ni amafaranga inoti ya 3000, kuko abantu bari barambwiye ati ntabwo muzongera kuduhemba 1000 ngo Basi se tubyemere. yaba ari inkoko irya shokora cyangwa yaba inyungutabombo? Ubwenge bw'abantu b'iki gihe, abantu bakurindira umutekano, hari ikintu bari bwakwiye kuva nashyiraho abantu bararira irondo. Kubera icyo utishyura umutekano wishimye, najya kukuka amafaranga 3000, ntabwo ari amafaranga menshi. Ahubwo gira vuba vuba. Ejo ndi se televiziyo ntabwo bayinyereje? Ibyo ntabwo bindeba. Icyo nzi cyo nuko nzakoresha inama ibintu byanyu bigasubirwaho. Hari n'umuvandimwe duhuye mu kanya, ambwira yuko bamwibye televiziyo, ariko nawe namubwiye ati itonde, ikibazo cyawe kiraje gikemuke. Kubera icyo urimo ugira amagambo menshi, wakitonze ukanyishyura 3000 nkakuvivura ukagenda. Ese ubundi njye ndi kwibaza, ejo bundi ndi kukubwira ati baragiye banyereza televiziyo yanjye, nuko inkoko ebyiri barazijyana. Muri abarondo ubundi mushinzwe kwambara ziriya bote, mukirirwa muzinutsa nta kintu. Iby'inkoko bajyanye ndabirira, nyishyura kuri telefone nigendere. Mushyire kuri telefone? Nyishyura kuri telefone nigendere. Telefone nari kukwishyuraho barayibye na simukadi, ubu ngubu nari ngiye guswapa. Ah, nigendere. Narebe, reka mwishyure. Kanda. Reba ko yakugezeho n'undi amafaranga Okay, y'imbwa yangezeho. Amafaranga y'imbwa yahozeho kuva kera mwana. Kuresha ibibazo ukagenda kwe, amafaranga yangezeho tayari. Ahubwo umuvandimwe wawe ariyo, nagira ngo nkubwire ngo saa 8 dufite inama kandi utaza kuyiburamo. Ntabwo mperuka no kumubona hose, ariko amanza akubwira rero ari ivumbi mbura umuntu. Ibyo ntabwo bigeze. Ariko Biteguye? Yego. Turakwiteguye. Mbashimiye ko mwaje mu nama. Rero muzi ikibazo cy'umutekano muke uri mu mudugudu wacu. Ibyo rwose. Ariko ndakeka ko umutekano ari wose. Umutekano ni wose gusa. Nanjye ariko mfite ikibazo. Ikibazo cyese kandi ko nzi ko None se umutekano mudugu, hari umuntu ejo bundi wanyibye bogisa, nta muntu wabonye wanyibye bogisa yanjye imeze gutya? Ikibazo cy'aho ngaho, abandi bari baribwa amateleviziyo, nawe wazanye bogisa mu nama. Ariko njyewe ngomba kubikubwira kuko njye banyibye bogisa yanjye nayiguze ibiceri 300. Kuri iyo 300 komaho ibindi 300, none bibe 600, njye kugura indi. Nibwo ntabwo twagutoreye ubusa. Yego, ndabyumva ko mutantoreye ubusa n'ejo bundi. Itonde, itonde. Aka kagabo karimo karicuza bogisa. Bogisa n'ikiro ngiye banyibye televiziyo, noneho wowe nguri bogisa. Ubundi abantu Bogisa, bijya utuntu twa mbabwire. make, abantu bijya utuntu twa make nibo Wowe, bazanye ibibazo muvandi. ngo bogisa. Ahubwo nshaka kugira ngo mungarurize televiziyo yanjye bibye, nimushake mu Nawe ufite ikibazo cya televiziyo, njye ufite ikibazo cya televiziyo, njye banyibye bogisa ya zahabu. Njye Njye banyibye mwabyihore. bogisa ya Ejo ndi zahabu. nagiye kuryama nsiga ku musego, ngarutse nsanga nayo. Ariko abanetse amakuru bambwiye ko ngo ari segesi nayo ni wayinyibye man. Ubwo ngubwo na Bambwiye ngo ariko byaragenze njye bite? sigisi Abantu nayo. bararira irondo, ngiye kugerageza mbashyire ku murongo, irondo ryanyu riragirwe neza. Ikibazo cyanyu ngo wowe bakubye televiziyo, wowe. Nanjye mfite ikibazo. Njye ndi kuvuga ko ba Aho tuba turyamye ku buriri, noneho bakaza bakabudukoraho, tugasanga turyamye kuri sima. Abajura noneho ni aba banza baraturutse mu Buyapani, kuko nta Munyarwanda wakwiba uko nguko. Ariko mudugu murabona. Hari ikintu mperutse kumva, ariko ejo bundi ngo irondo, ngo mwabuze abanyerondo bo kurirara, muraryirarira. Ikibazo ntikigeze kiba, ni ya magambo y'abaturage. Wari wariraririye, wari wariraririye. Ibyo ni ibintu byumvikana, wari wariraririye. Ngewe gusa ndashaka Cyangwa ni mwe kugusangereza hano. mutwibasha. Ariko nuza Cyangwa 69. murasengera. Ngewe mfite n'ibimenyetso, mwe mwitonde, mfite ibimenyetso. 69 ngo niwe wanyibye bogisa yawe. Ese ibya mugabo nawe uko uri kuruka ibitabapfu, 69 ni ibiki? 6 9, ibyo bintu bivuze iki? Bivuze kugabanya gatatu. Iyo ugabanyije gatatu hasigara 9. So ziriya muntu yigendere mwana, urabona twaje Okay, kwiba. Reka ibibazo byanyu twabyanzuye. Wibwe televiziyo, yibwe bogisita, uzi n'amafaranga Mudugu, 1000. nta nubwo ujya woga mu mutwe, dore n'inda mwana do. Ariko umwe w'agaturage kagufiya wagiye ureka, ufite umutwe ungana nka kontineri, ariko uraza wiyemera hano. Nakubwiye ngo niwe munyabwenge uri muri iyi nama, ariko ndabona utangiye kuzana imvururu zirenze. Umva mwana we, ndagira ngo nkubwire ati ibintu tugiye kuzajya dukora, urabizi yuko mbere n'umwana wanjye mba namuzanye mu nama. Ubu se ko mba namuzanye mu Wasi ibyanga wanyonjowe mwana, wasi ibyanga wanyonjowe, badusobanurira ibyo udusobanurira. Ndaje uzagire ngufungishe. Nuko nyine musige mutunyara ku gahanga. Ubundi kiri ngombwa baduhamagariye mu inama ni iki? Okay, iyo nama nagira ngo ibintu byanyu mbishyire ku murongo, dore. Urwaye igicuri. Njye mvuga ngo ni igisazi. Igicuri we. Oya, dufashe nimba ari trauma duteye, icara icara. Uyu mugabo ngewe ndakuze mu mudugudu, ugomba kunkemurira ikibazo. Yewe, aka kanya ntabwo uri bumve imbere, ntabwo Wicara imbere. Yewe, nibwe mudugudu, yewe ndashaka ko wampa ubutabera. Niba ikibazo cyanjye niba utacyumvise, ndajya kuri RIB. Ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera, mbabarira. Icara twumve. Cyangwa ngende. Icara, usigaye unoroye. Oya, witonze nkwereka amatungo. Ntabwo ari itungo, iri ntabwo ari itungo. We. Mwumve ngo twishyuza ngo 3000, twishyuraga 1000. Ibyo bintu bibaho we? Ibyo bintu se byaba? Muhamagare uri umurya ruswa we. Njyewe Ntabwo ntabwo wari umurya ruswa. Mureke mbabwire, mureke mudugudu uko ari hano natadukemurira ikibazo, njye nibwe bogisi. Oya. Wibwe iki muvandi? Nababwiye ngo njyewe Kiriya ubu ngubu. Uriya mudugudu niwe ubyiba, nawe babwiye. Kubona narazinduka nsanga ndyamye kuri sima. Asigaye atuzanira. Mudugudu aramapogisi yawe. Oya, yewe, ubu ngubu bora yanjye nayitsindiye. Umva, nawe ikintu azagaragaza ni uko.